Tubahaye ikaze, tubonereho no kubashimira abantu bose mwakoze subscribe kuri channel ya Boss Papa. Bamwe bayireberaho imiziki, N'Imana isubiza, isubiriza igihe. Abandi bayireberaho amafilme. Kubuguza bihuriye no kundaza muri toilette ariko? I'm sorry, okay? Indaya nimutana n'amafaranga. Ariko namwe ntabwo mutana nazo. Kuri iyi nshuro rero ntabwo twibagiwe abakunzi ba ruhago. Muribuka indirimbo baririmba ngo "Tsinda we, batsinde we"? Tubazaniye na academy yitwa Tsinda Batsinde. Abo bana ntibasanzwe, abo bana ni amavu. Nagendanaga n'abana bakinaga umupira. Nangiye nkunda kujya ku kibuga, nkabona uko bakina, nkumva ndabikunze. Mu rugo twese dukina football. Bambwiye ngo wowe ukivuka twakubonyemo wo gukina umupira. Badusanga turi gukina hariya ku mazi, ku mucanga. Habaye amajonjora mu masatere mu gihugu. Nakoze test. Bakoramo amakipe abiri ku myanya itandukanye. Numvaga gutaha nsinzwe ku bintu nshaka, ibintu nkunze, ibintu nakuze nshaka, nkumva nahita ncika intege. Amaso nyine y'abatoza buriya nimba baramurijeho, bakabona nyine ibyo bakeneye ndabifite. Batoranyijwe muri benshi kandi batoranyijwe n'abahanga. Bansabye kubafasha kugira ngo turebe ko twareba abana bafite impano bazagira icyo bamarira igihugu mu minsi iri imbere. Kandi barahiriye ko bazacyura igikombe cy'isi mu Rwanda mu myaka iri imbere. Ngomba kuhasiga amateka ko bazandika ko Cyusa Yasine ari umukinnyi mpuzamahanga. No kugeza ikipe yanjye muri CAN. Ntabwo nshaka ko umupira wanjye ugarukira mu gihugu, ndashaka ko usohoka no hanze y'igihugu. Ikintu cya mbere numva kindimo ni ukuzabona nambaye ijezi ya nationale, ndimo ndakina igikombe cy'isi. Inshallah, Imana ifashije, ni ukuzajyana Amavubi mu gikombe cy'isi. Burya gushaka ni ugushobora, kandi kugira ngo ejo hawe habe heza bisaba kugira igishushanyo mbonera mu mutwe cyaho. Wasanga bamwe muvuze muti "Iyo ntego irakomeye, ntabwo ishoboka", ariko siko biri, kuko n'ababitwara ni abantu nkabo, bavukanye inzozi nkabo, kandi bamaze kutwereka gihamya cyabyo, kuko mu mezi 5 bamaze muri Tsinda Batsinde bamaze gutwara igikombe ku rwego rw'igihugu. Mwabyiboneye, igikombe bagitwaye nka isigasiza, ariko abakinnyi bose ni abakinnyi barererwa muri Tsinda Batsinde Football Academy. Reka tubonereho gushimira padiri wakiriye aba bana baturutse hirya no hino mu gihugu, baje kwiga gukina umupira w'amaguru bya kinyamwuga, akabaha ishuri kugira ngo bakine bya kinyamwuga ariko bafite n'ubumenyi busanzwe bwo mu ishuri. Ubu bari kwitegura gukina FEASSSA mu kwa cyenda. Ubuse hari ugushidikanya ko noneho igikombe cy'isi bazakizana? Mubashyigikire, mubasabire, ni abanyu kandi bazabikora. Aha kuri iyi channel. Tuzakomeza kubagezaho ubuzima bwa buri munsi bw'aba bana, imyitozo bakora, imikino bakina, ndetse n'ibyo mwari musanzwe mumenyereye kuri iyi channel muzakomeza kubibona. Turabashimiye. Tsindawe batsindewe, tsindawe batsindewe, tsindawe batsinde, tsinda tsinda batsindewe, tsindawe batsindewe, tsindawe batsindewe, tsindawe batsinde, tsinda tsinda batsinde.